Ni fresh and fun content ku isheni ijana n'icyenda ndetse na channel ya 420 kuri Star Times. Ufite Star Times ushobora kuenjoyinga uburyo bw'ishusho TV. Ngende Casper ubu ngure nkandi kumwe na Ways on the way cyangwa ARIEL WAYZ cyangwa ARIEL WAYZ bitewe n'uburyo anesho ajya mu buryo butandukanye. Aramwita ARIEL, aramwita Ways on the way. Rero ubu ngo tugiye kuganira ku bintu bigiye bitandukanye, projects za music zigeze he ndetse n'ibindi byose. Ngende Casper, reka tuganire na Ways on the way. Ikintu nabivugaho turacyakeneye imbaraga nyinshi, turacyakeneye sound systems zifite imbaraga, buryo nza muri soundcheck ukora ibintu maza isanga ni bya bintu, that's digital sound engineering, right? And ikindi kintu navuga ni respect mbona nanone izamo, ugasanga ko the guy yari yakoze soundcheck ariko kubera bya bibazo nakubwiraga yaje yumva ibyo akoze ntabwo ari bya bindi byagarutse, so that's why ntekereza ko habaho nk'iyo change, ariko nkatwe nyine tuba tugomba kwita akazi nyine kakagenda. Ishkevi n'umuji wawe byataye nigeze no kubona uri gusubiramo akarimbo ka No Cap, indirimbo yakoze ya Danje yo mu bihe byashize, kuba ataririmbira na Ways byakiriye gute cyane ko ni umuntu muharana mu buryo bwa project nyinshi za music? Man, byambabaje byatari hano ibyo ukuntu it is we learn tubaho kugira ngo twige, kandi nawe nyine abona bari byatumiseho amasaha yadutunguye, so I hope biraza kurandira neza mu ndasaka. Hanze amasaha araza gukurikiraho iki nyuma ya SHAYO, twumvishe mufite album ntabwo turamenya n'izina ryayo, haraza gukurikiraho iki? Hazakurikiraho bangers ndacyafite mu singles menshi na featuring, niyo ngiye gufocus ngaho muri samo album Albert you guys ariko irahari definitely abo akazina basi gusokoringa umuhanzi uriho bad excitement wawish hariho ariko abahanzi bo hanze bariko Harmonize gariko yo mwihakaze ashobora kuba ariho ayo n'amakuru bashaka gutanga kugira ngo abantu babe excited. Byavuzwe ko hari indirimbo mwa recording zishobora kuba ari yawe cyangwa ari ariko byanze bikunze mwarakoranye definitely kandi I'm in his life that I always nakubita